Breaking news, breaking news. Muri tetware wari kare. Emuve turayigarurire utundi turere dutandatu. Ndasubiramwo. Mhm. Uturere dutandatu uturere turatu two muri sekretari ya Waniyanga. Aka mbere ni Bitonge, aka kabiri Mbukuru, aka gatatu Matende, aka kane Rurindo, aka gatanu Ruora, Ruora, aka gataratu Buhimba. FRDC imaze guhungisha indege yayo ya suko yari iri kisangani ahitwa Bamboka. Martin Fayulu yagize ati umugambi Perezida Félix Tshisekedi afite wo guhindura itegeko nshinga n'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa yagize ati Perezida Félix Tshisekedi gahunda afite yo guhindura itegeko nshinga ngo bisa nko gukina n'umuriro waka cyane ushobora kumutwika. Tubaye ikaze mu makuru yacu ya kabiri shuti bakunze amari CV nizere ko muri amahoro aho muri hose. Rero tubaye ikaze mu makuru yacu ya kabiri yo ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10. Reka dutangire twifuriza ibyishimo cyangwa se duhikaze bakozi bashyashya. Twavuga ati rwose congratulations ku banyeshuri bayuwara basoje amasomo yabo uno munsi wa kaminuza y'u Rwanda. Rero nabonye umunsi wa gatanu aribwo basoje amasomo yabo rwose tubabwira ati congratulations bakozi beza, nimuze hano mu kibuga mukore muhindure u Rwanda turimo gukora mwebwe imbaraga z'igihugu. Rero tunabibutse gukomeza gukora subscribe nk'ibisanzwe ari nako mukomeza gukora join ku bantu bari hanze. Rero uko ukora join nako winjiye mu muryango mugari wa Mars TV. Ikindi kandi iyo wakoze join ubona amakuru menshi cyane abandi bantu batajya babasha kubona, bityo rero nomba twavuga tuti rwose mukore join muri benshi. Shuti bakunze Mars TV rero reka dutangira amakuru yacu ya kabiri nk'ibisanzwe ndi kumwe na Bwana Musamakwere. Ubundi utangire tubageza amakuru. Musamakwere umugore wa mwiza wiriwe neza? Neza Bwana Marisi, mwe mwiriwe mute? Atwo tumeze neza, tuvuge tuti isabato nziza bakunze ba Mars TV ku badivantiste umunsi wa karindwi wose. Ubu ngubu isabato batangiye umunsi w'umunezero rwose, hano isabato iba yatangiye kuba yuhuka. Ndatekereza aho ngubu ameze neza, amaze kuyitegura. Ngaye ngo ukora Musamakwere dufatireho n'amakuru y'uno mugoroba. Amakuru turahera he noneho? Amakuru turahera n'ubundi mu mirwano yabereye muri biriya bice nk'uko nababwiye mu gitondo ngo ati kikuhwa habyukiye imirwano. Ariko burya nyuma y'uko twakoze ikiganiro cya mu gitondo nibwo FRDC nayo yahise igira gutya iredivasinga, yabonaga ko abari muri kikuhwa bashobora kuba batanga musaada muri hepfo za Karembe. Noneho abaripinga uti nabo reka tukwereke, reka tuzamuke rwose. M23 ubwo tuyiturutse impande zitandukanye turayitsimbura muri iyi santre ya Karembe. Ubwo rero nibwo hejuru mu misozi ya Kikohwa ibombe byari bombe isasu ari isasu, cyane ko mu bari batatse M23 harimo na FDR. Kuko rwose mu bigaragara FDR zikunda kugwana nk'abiyahuzi nk'abadafite aho kujya koko. M23 ibabera ibamba. Noneho hepfo uva mururi ya muji wa Karembe uhiza mchie inkomando za FRDC. Haza mchie wa kumando wa FRDC? Ha FRDC. Haza mkargo selwa maerifu mze utunya maske wa fite imbunda ze mere ye wafuguti hadi M23 tugomba kuikura muri isante. M23 niba ari imana isenga, niba ari uko irwanira ukuri, hano yaje kuhagaragaza imbaraga zitaraboneka. M23 nibwo yabakirije umuriro fati saso fati irindi ibombe kurindi ritarisha ridacapa. Ewan zari hanshe nema zimbunda zikomeye gusa nka yanjye
ubugo ewan nibugo M23 yabakirije umuriro birangira FRDC ihanda nkunda kwabwira ngo M23 imbaraga itangije mu minota ya mbere na niyo iyi nari ndakurangiza intambara. Ubanze niba yaje hari afite imbaraga zose avuga uti ewan tumukubite mu minota 20-30 isaha imwe tube tuhamukuye. Ibyo bigatuma FRDC sahari izana imbaraga, niba navuga ni imbaraga nyinshi, niba navuga uti abari ibikabyo, niba navuga ngo niki M23 nibwo abana baguturije barya umutsina ntibatinya imvura y'amakompuri iri kubaca hejuru, baredivasinga barabedivasingana neza, noneho babageramo ruracakirana pa mu gucakirana babarashe barabarasa ewan. Haguye icyo bita ingabo n'ingabo koko, haguye ingabo nyinshi cyane, noneho ntiyanabaturiza inabakurikira ibakurikiye ewane nabo kiwuni mpamaguru ubwo za ambulance zaje zitangira gufata bamwe FRDC birabacikana, ubwo bamwe babata ku kiwanja abandi babapakira mu modoka, urebye imodoka zari zapakiye ewane bapakiye benshi, sinzi wenda ayo mafoto y'izo modoka uburyo zari zipakiye ndaza kuyaguha ariko nkubwire ngo uyu munsi hano M23 yahatangiye isomo rikomeye, ahubwo aho bigereye ingabo ziri hano muri uyu mujyi wa Pinga ziri gutetemeka ziri kuvuga uti noneho M23 menye ari kagafuwa magani agafu katari mvugo ari mwe niko bavuga, ubu bafite ubwoba ko M23 niri joro ishobora ahubwo kubedivasingana ikambuka kiriya kiraro cyaho bita peti kandi kiriya kiraro cyakora FRDC niho yafungiye ubwo kuko aho ngaho peti ihabatsimbuye neza neza isantire baba bayigezemo abari gukwira imishwaro, wasanga M23 n'ubundi ibe divasinganye nayo ikagira ikibuga cy'indege da ubu iyo migwano yabaye yabereye hejuru za ntuza za rubwaku nyine muri iyo misozi M23 nayo yabashije kubatsinsura, bamwe barongera barambuka bari gusubira hakurya mukananira abandi bakomeza bajya muri Karumu, mbese nkubwire ngo uyu munsi hano hiriwe icyo bita isasu ibombe bimwe bidacapa biteye ukundi kuntu, kuko FRDC nayo yaje yariye umwanda ivuga uti M23 bari kwitapa hano muri uyu mujyi wa Karembe baremesha abaturage inama ngo ntavuga ngo tuzongera kuhagera abandi uti tugomba kuhabakura, ariko M23 ntiyabakundiye yaberetse ko kubakura aho bafashe bitoroshe, icyo nicyo nababwira ku mirwano yabaye uyu munsi rwose turatekereza n'ejo nkurikije uko byagenze ewan reka dutegereze umunsi w'ejo ho ngo bizaramuka bite ahangaha, ariko ntabwo byari byoroshe nicyo nababwira. Dukomeza n'amakuru rero tugire duti breaking news warikare habaye irindi fatwa ry'ubundi buce bushyashya nyuma y'imirwano yo uyu munsi tariki 25 z'ukwezi kwa 10 muri teritwari ya Warikare. M23 yigaruriye utundi turere dutandatu, ndasubiramwo ni uturere dutandatu, uturere turatu two muri segiteri ya Waniyanga, aka mbere ni Bitonge, aka kabiri Mbukuru, aka gatatu Matende, aka kane Rurindo, aka gatanu Ruora, aka gataratu Buhimba. Bari kwerekeza aho bitaza Rusamambo mu birometero 60 uvuye Karembe. Wazarendo rero bahunze berekeza Minjenje ndetse na Mpombi. Nka yanye bega ubuce. Sikurumva bwose ni bufite amazina y'Ikinyarwanda ngo za Rurindo, ngo za Mbukuru, ngo za Bitonge, ngo za Matende, za Buhimba. Ngaye nguko rero urumva iyo ni breaking news watubahaye amakuru. Ndi kubona mapu bamaye uvaza za Kirambo. Mapu bamaye seko ndi kubona arimo za Miriki za Shango.
ariko ani ndi bamaya bari kare ndi kona ukuntu masakikije rero ngo bari kare igizwe na segiteri ebyiri eh bari kare buri igizwe na segiteri ebyiri gusa ariyo segiteri ya Waniango Wanianga ndetse na segiteri ya Bakano ati dore buri segiteri na grupo mazigize teritwari ya Warikare reba ati musi yo karita nukuvuga muko ndi kubibona muri Bakano harimo harimo Bakano akabamo bakonjo akabamo bakondojo akabamo bafuna akabamo bakusu akabamo banabangi akabamo ihana noneho muri Wanianga hakaza ikobo akaza kisimba akaza lubeleki akaza osala akaza tunda akaza walolonga akazamo walo uhu nago ndi kubibona neza maso yanjye arapfuye nago ndi kubibona neza akazamo wasa ariko ndi kubona rizi ngizi wanaroyungu niba mbisomye nabi mumbabarire ariko ngire ngo ababahazo bahita bumva igenekerezo turi kubivugamo uko turi kugenekereza tugerageza gushakisha uko twavugamo so rero muri make niyo update narimba afite muri Warikare ko M23 yafashe ubuce butandatu noneho bwabaye tombe bwaramuse makuru wakomeza n'izindi nkuru icyo nabwira kuri ubwo buce nubundi nahoze ndi kwabwira uti M23 ikimara kubarasa zahura bari bahunze nubundi bari kwerekera aho bita mu za rushinge berekeza za ntuza berekeza iyo za rusamambo M23 rwose ahangaha aho ndatekereza buriya mu bice tuzi bigoranye kuba bazabirwaniramo byari bigoranye ni muri ibi bice bya Rucuru na Masisi urya Warikare ahenshi igiye igirwa n'amashyamba kandi ndatekereza FRDC ibintu byo gukaba mu mashyamba nta birimo ntabwo ibintu by'amashyamba ari ibyabo keretse wenda uvuze izi FDRL na Nyatura nazo ntabwo ari zo mu mashyamba Nyatura ni izo mu giturage ziba amagurube zije gukama insina z'ibituki ntabwo ibintu by'ishyamba ari byazo navuga ati M23 ahangaha ibagejeje isa naho iri gucura iki kibuga ubwo ikindi nababwira ni uko ahangaha n'ubundi za Masisi M23 yo ikomeje mu ma operasiyo yabo aho hano n'ubundi za Gahera M23 ikomeje ama operasiyo yabo ikomeza kwiyegeranya ubona ko isa naho yiteguye biri seriye cyane wasanga mu minsi mike turi bujye kumva tukumva uti ya Masisi bahora bari kuririmba wasanga M23 igeze gutya igafata imyanzuro rwose M23 hano ho yakomeje ikindi kubona uyu mugabo ngo ni Faci Beto akomeje kwikoma perezida w'igihugu cy'u Rwanda akomeza kuvuga muri speech uti umwanzi dufite ukomeye kuri ubu ni perezida Kagame ibi akaba yabivugiye igisangani ubwo yari yakozeyo uruzinduko n'ubundi amazeyo iminsi igera muri itatu yari yakozeyo uruzinduko rugamije gutaha ikibuga cy'indege n'ubundi bari gukora muri kano gace ka Gisangani Acibeto tukaba twibaza twebwe nk'abakongomani ese koko gukomeza avuga ziriya speech zisebya mugenzi we akomeza kumushyira imbere uti niwo mwanzi ese ahari ibi nibyo bizatuzanira umutekano muri iki gihugu cya Congo yagakwiye kuba amenya ibibazo by'abakongomani bye n'abakongomani ariko akareka kwikoma abandi bo mu bindi bihugu uti nibo banzi none se nibo banzi ubwo babaye abanzi nibo ejo bundi baretuye kiriya kiraro cy'abari bamushagaye baje kumureba nibo baretuye kiriya kiraro kweri
ukabura kureba nk'ibibazo by'abakongomani bafite se biri guterwa n'iki, ariko ukajya kumva afashe ijambo nta kindi kirimo. Uragira uti nafata umwanya rwose wo kubaka igihugu no kuvuga ama speech mazima, ariko kuzajya ahora avuga speech zibasira umuntu umwe gusa ari we Perezida Paul Kagame w'u Rwanda. Cyane rwose ibi ngibi nibyo abakongomani bagakwiye kuba mwitezeho, ariko ntabwo kubafata umwanya n'ubundi avuga uyu musaza nuko azi ko ntabyo afite yabwira abaturage, nta bikorwa yakoze bifatika yabwira abaturage usibye kumwara yitwaza mugenzi we. Ubu nkatwe abakongomani iki kintu rwose ku gisi cyacu buri wese uko abibona bigenda bimubabaza cyane, biramubabaza cyane. Urabizi akabaye afite ikindi kintu ari bubwire abenegihugu uti reba turi mu bihe by'intambara bimeze bityo, agashaka uburyo nyine yabwira abaturage be icyo baba bamwitezeho. Ariko ibi ngibi ntabwo faci beto, ibi ntabwo yabishobora rwose. Twe nk'abaturage ba Congo nk'abana b'igihugu ibi turabimunenga cyane. Ngaho nguko rero hano ndi kubona amakuru ngo imirambo y'abapfuye mu rugamba rw'uno munsi ngo za mbere asize kuyitunda, ngo kandi ngo haje n'imiryango ya fe yanoza ya Croix Rouge, nange kuvuga ngo ya Fe Rouge, haje n'imiryango ya Croix Rouge niyo iri mu iki gikorwa ko ngo haguye imirambo myinshi cyane. Ikindi ndi kubona aha makuru kari meshera, ndi kubona ino nkuru n'ubundi ukivuga ku bijyanye ndi kubona ino nkuru ivuga ati agahinda Burundi mu gihe umuryango w'ibihugu bimwe by'Uburayi byanenze imikorere mibi ya Perezida Ndayishimiye Evariste, Burundi rero bugafatirwa ibihano. Ati Rwanda rwo ururi mu byishimo. Ushobora kwibaza uti kuki Burundi rwagiye mu bihano cyangwa se ruri mu gahinda mu gihe u Rwanda rwo ruri mu byishimo? Impamvu ni uko ngo Perezida Paul Kagame yahawe igihembo cy'umunyafurika w'umwaka. Ibaze Perezida Paul Kagame yahaye igihembo cy'umunyafurika w'umwaka 2024 mu bihembo bigenewe abayobozi mu bya politiki ndetse n'ubucuruzi bizwi nka All Africa Business Leaders Award AABRA, bitegurwa ku bufatanye na CNBC Africa. Rero ngo abateguriye ibihembo bavuze ko Perezida Paul Kagame yahawe iki gihembo ashimirwa imbaraga n'umutima wo guteza imbere Afurika no kuba umuyobozi w'indashyikirwa kandi ngo uharanira impinduka nziza kuri uyu mugabane wa Afurika. DRC hagataho bo bari mu bibazo ngo by'intambara ndetse n'igihugu cy'ubu nacyo kiri mu bibazo by'imiyoborere mibi. Ngayo nguko rero urumva nk'uko wari ubivuze uti kuki buri gihe Tshisekedi avuga ama speech yo kwibasira Kagame, nanjye nkasubiza ni umugani wa Kinyarwanda bati mwana wanzwe ni ukura, buriya uko barushaho kumwanga bamwibasira ni nako Imana ikomeza kugenda imuha za promotion. Wabonye ko rero yahawe igihembo cy'umunyafurika w'umwaka. Ibi ngibi rero icyo nakwifuriza Perezida aravuga ngo wenda bafite agahinda mu bihugu byabo ngo mu Rwanda hari ibyishimo, bakagize ishari ryiza bakamugira ishari ryiza igihugu cyabo bakagitunganya. Naho se ibaze nk'u Burundi koko hari agahinda abatwaro baho bari kwirirwa mu biriyo kandi igihugu cyabo bizwi ko nta ntambara gifite ubwacyo, kandi noneho bakajya no gusapotinga imvaramaraso mu kindi gihugu. Ubwo rero ibi ngibi aba baturage bakwiye kuba bafite agahinda, iki gihugu nta byishimo gifite, kandi nyirabayazana ni umuyobozi mubi wabo, ahubwo twabaha pole sana. Ngayo nguko rero twikomereze n'amakuru yacu. Breaking news nanone ni uko umunyapolitiki utavuga rumwe na leta witwa Martin Fayulu, ubwo ndi kuvuga leta ya Kinshasa cyangwa leta ya Tshisekedi, yatangaje ko umugambi Perezida Félix Tshisekedi afite wo guhindura itegeko nshinga ngo umeze nko gukina n'umuriro ushobora kumutwika. Aya makuru akomeye, ino nkuru irakomeye pe. Martin Fayulu yagize ati umugambi Perezida Félix Tshisekedi afite wo guhindura itegeko nshinga, n'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, yagize ati Perezida Félix Tshisekedi gahunda afite yo guhindura itegeko nshinga ngo bisa nko gukina n'umuriro waka cyane ushobora kumutwika.
ndese araje guhindura itegeko nshinga koko koko kongo nubwo yaba ituwe n'impumyi n'abadatekereza kugise geti atenda kwifata wenyine ku giti cye ngo ahindure iryo tegeko nshinga ubwo koko umunyagihugu ukunda igihugu ibingibi ashobora kubyemera kanabyumvisha ko gisegeti akwiriye kuba yahindura itegeko nshinga cyangwa ko gisegeti akwiye kuba yahindura yayobora indi manda ubundi se iyi ngiyi yari kuyobora tuzi izajya kurangira agejeje abakongomani hehe nyatari rwose uyu wabivuze rwose nje namushimira Fayulu kuba yabivuze ahangaha aba yavuze ukuri niyi manda yagiyemeje ubundi nabwo tutamutoye nk'abakongomani ngo tumusose kazaho amajwi nk'abakongomani yari yishyizeho ku mpamvu mu buryo bw'imbaraga afite ubwo ibingibi ntabwo icyo nzi cyo iyi manda nayo izajya kurangira abakongomani abagejeje ku gusa iyo 2023 nk'uko tubona mu bice ikontorora abaturage baba bameze neza wenda reka bari bo dutega amaso naho perezida w'igihugu ntacyo umukeshaho usibye kuba yifuza kuba yatumarira urubyaro abavandimwe inshuti gutyo akomoka twahora mu biriyo muri iki gihugu ngaye mukoro bwa Nose Makwere wakomeza n'andi makuru wateguriye mu minota mike cyane dusigaranye tukaza kugana ku musozo okay andi makuru nabateguriye nuko no muri side cyo na nyarukirayo gato uribuka umusaza aherutse gufunga uri mu myaka 70 umusaza bita Matayo bamuziza ngo inkaye ngo yariye drone umusaza bamwe bagiye bavuga uti yafunguwe ariko uyu musaza ufungurwa ntiyafungwa ahubwo arebye nabi se cyangwa umuryango urebye nabi washiduka uyu musaza w'inzira karengane bamwurije indege bakamujyana Kinshasa muri prison bita Ndoro kuko muri side kibuho ni nk'ihame iyo ufashwe ufite ikintu nibura bagushinja gato parikingi bagira ngo muri side kibu nta prison ihaba bitu bahita bakujyana Kinshasa no muri no kibuho bashobora kuba bari kugufunga bakubeshera uti kuko bisanzwe bagenda bafunga abantu bavuga ngo nabaye mu Ventura ngo bakorana naye mu Ventura ngo ni iki wenda baragufungaho ukaba wana bahano igoma mu nzenze nibura n'umunyamuryango inshuti muvandimwe akaba yaranyaruka akakugera akagusura akareba ko ukiri muzima yaba afite ka 5 dolari akazi gusigira ariko muri side kibuho akarengane bafite iyo ufunzwe gato hari icyaha runaka bari kugushinjaho kandi uri inzira karengane ukora kujyana Kinshasa muri prison bita Ndoro prison mbi cyane ubwo rero uyu musaza nawe rwose imiryango iri gukomeza kuraramika cyane ivuga uti uyu musaza ararengana ariko leta iyo ku giti cyayo ibishaka kugira ngo ititaye ngo umuntu ararengana ahubwo baba bashaka kugira ngo babone raporo batanga ko hari uwabigizemo uruhare mu kugira ngo wenda drone yabo ibe yaburasa cyangwa yagira ikibazo icyo abashaka ni ikintu cyo kuvuga ngo uyu tuvuge ko ari wakoze yeske kuko bwigeze mu byumva ngo drone ngo yariye nka drone ni icyogajuru ibambe inka ni icyogajuru ngo inka yariye drone ikibazo gikomeye cyane hari muri wamva zisekeje pe rwose aravuga ngo akabigase nka keza buriya n'ubu wenda turi guseka uwo musaza ari habi cyane ariko hari ibintu biba birenze kwemera nka ngo ni uwo musaza bita Matayo uri mu myaka 70 ngo inka ye ngo yariye drone none uyu musaza bamwe bari batangiye kugira ngo yafungurwe ngo yatashye imuhira ariko uyu musaza rwose byakomeje kwanga ahubwo bashobora gushiduka bamujyanye i Kinshasa twongere tubabwire ino nkuru rero yabaye muri Rucuro aho Rucuro mu Ventura umunsi yabyutse ijya guhiga aba CMC ndetse na FDLR muri agisi ya Kikuku mu karere ka Kibanda muri sheferi ya Bwito haramutse ikiswe amasasu akomeye cyane
reka tubashyiremo namwe mvire uko byarabyifashe aho byaje kurangira komanda wa CMC bimucanze icyumbo cy'igishyiraho umuriro atangira kuvuga bati ikibazo ni communication nyamuneka mutabare umva uko byabyifashe cyo message kama kawaida uda kuongea haiko sikia tu dui nakia kama kawaida mai kwa sikia kubora ya dui ambapo kuna tupigia mimi tutawapatia matokeo nyuma ile iko unité synergie kwa vile ya pigana dui depuis Sengeri. Tu ya dui vya watupikia makombora kombora na kwanjo kombora huku kabisa ya kufanya haiko ni Mungu tu ni kutombea kabisa babu wadui anakia makali sana me bado tungali dhani ya mutaya ya Ruchuru ya unasikia ni masasi njio inalia samuvua metuwa pina dui bado kasikia kombora na kwanjo mingi sana fremani kutombea unapigiana na wadui kwenye sinerji yule mana kumandile inite iko kolonele Baoba ndiye anashi mamia hii operesheni ndani ya mutaya ya Ruchuru hapa tunasimamia kama ndani ya mucha Chikuku nasikia vile masasi inalia kama kawaida kutombea kabisa ala vijana kutonga ndani ya vita adui anatupikia huku masasi na sisi tutamwachilie na tumupatie muda kungali tu tunategemea tapata matokeo baadaye. Kwa kabisa tunapiga adui kama kawaida. Sawa, angalia. Hapa ndio fasi adui iko. Tumemjengua mlima kwanza. Pale ndio adui alikuwa tumemjengua. Pale ndio tumemjengua. Mlima pili ndio tumemjengua. Onyesha mlima tatu tu unapigania. Ndio mlima ile tunapigania. Pale mlima tatu ile unaona pale? Kitu unapigania na adui. Kama endelea kutuombea unasikia vile masasi inalia hapa iko ndani ya mtaa Ruchuru kwa unité spéciale ya synergie ambapo kuna pigana na adui hapa tuko ndani ya mtaa ya Sheferi ya Buto territoire de Ruchuru hapo adui alikuwa tushambulia kuanja saa 12 kisha tunaona napigana na adui hai bila adui anatufuatilia na bado tunapigana na adui kama kawaida. Hakuna shida ya kuogopesha watu haiko. Sina kongomani tulizitoa ndani ya operation. Natungali tapiga. Ngayangu korero. Urabiju mfako byifashe nabi. Wazendo wa CMC. Ugo wabgabishe. Ati komunikasyoni ikibazo ati na energy na achi. Uvuko byifashe na nuna chenda chabu mvisha. Banafiki hapa. Unao imu ratusi. Imu ratusi wako pale deja. Iyo. Hile ni wapi? Wake si ni pare viringa fande. Fande chef FM njiko napigana na pare. Na mafeti ya nani ya dezimo brigade se msebari papesi. Kale mpati mafikiza Chikuku leo. Enga mpati. Kwa sinerji ambayo kunapigana na adui. Okay, sinerji bat. Ni byinshi cyane bwa musama kwere. Ni ikibazo rwose, ni ikibazo ubwoba bwabishe, ni hatari, ni nyuma yuko nubundi wono muri wareka twababwiye ko byari bicika imirwano yabyukiye mu karere ka Murindwa hafi ya Katobo, twababwiye ko yaje kurangira ko byaje kurangira mu feto yagarura ibice bitandatu uyu munsi. Ngaye nguko rero ni ukugana ku musozo niba nta zindi nkuru zihari. Indi nkuru iravuga iti FRDC imaze guhungisha indege yayo ya suko yari iri Kisangani ahitwa Bamboka. Bamboka. Bamboka ni ikibuga cy'indege cyariho suko ya FRDC nyuma none yuko ihungisha ubwo yari iri Igoma. General Bruno Mpenzo mbere yatumijweho ngo asobanure impamvu FRDC idakoresha suko irasa ku mutwe wa M23. Ahubwo maze aravuga ati M23 ifite ibikoresho bihambaye. Cyo kuba byarasa suko
vuba n'abaganga utena byihuse. Bindi abandi bakibaza harya ngo Kisekedi ntazaha ibiganiro M23 ahubwo M23 buriya yo murabona icemeye kuganira nawe n'ubundi ibyo yaremereye yazabihinduka nkuko yabikoze amaze kuba perezida. Urumva rwose ubwoba bwamaze kubataha aho batagishobora no kuba bafata indege sasuko yizere ziri kuri icyo kibuga muzibe babe banayuriza ize kurasa ku butwe M23. M23 turabona imaze kubikamo uyu mugabo ubwoba. Maze kumubikamo ubwoba nibyo kandi ko kurabona wa mugani aho bageze ubu ngubu none nubwo bakeneye ibiganiro kuko bageze noho kure kandi ibiganiro n'ubu nibyo kubasubiza inyuma. Gana Musamakwere rero reka dugane ku musozo tukomeza kwifuriza abantu kugira weekend nziza. Ubwo naho ku munsi w'ejo ku isabato cyangwa se ku wa gatandatu tunibutsa abantu ko ku munsi w'ejo mu gitondo ari umuganda hano mu Rwanda. Umuganda rusange rero uba ku wa gatandatu w'icyumweru cya nyuma cy'ukwezi. Ngayo nguko rero tukome tubashime naho Musamakwere tugushimire ubwo naho ku munsi w'ejo. Urakoze cyane kandi mugire isabato nziza kubayiruhuka. Urakoze cyane rero n'abandi mwese twatire kumwe makino kiganiro mugire ijoro ryiza murara haryana cawo cawo. Siporo n'ubuzima ndasubiramo siporo n'ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri gimu yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club yaba iz'abakaratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788 4 3 3 2 5 2.